Blog Talk Radio. Bakunzi ba radio Iteme nongeye kubaha ikaze mu kiganiro cyanyu cyo kuri uyu wa tariki 30 ukwezi kwa gatandatu mwaka wa 2020 turi kuwa kabiri rero w'icyumweru muri kumwe nanjye turashimye Jean Paul muri iki kiganiro kidasanzwe kiganiro muzajya mugezwaho akenshi buri wa kabiri ku bimwe biba bitazategereza mu kiganiro cy'uyu munsi wa buri cyumweru. Mu makuru tugiye kubagezaho cyangwa se muri bimwe tugira ngo dukomeze tusesengurire hamwe kugira ngo tujyane ni inkuru Kagame yacishije muri Jeune Afrique. Iyo nkuru rero ikaba yavugiyemo byinshi mu migambi afitiye abanyapolitike batavuga rumwe n'ubutegetsi bwe, ariko noneho aza no kwigamba ku rupfu rwa Kizito Mihigo. Byumvikane ndetse mwibuke yuko atari ubwa mbere abajijwe ikibazo nk'iki kuri urupfu rwa Kizito Mihigo, ariko nibwo bwa mbere noneho uyu munsi cyangwa se mu kinyamakuru cyasohotse ejo cya Jeune Afrique kikaba yaravuze asa nkaho abyigamba ndetse asa nk'uvuga ati yarizize cyangwa se bati nuko atamenye ineza namugiriye hanyuma ni nk'igihano yabonye. Turaza kurebera hamwe impamvu ibindi binyamakuru atabishatse kubibwira ku bijyanye n'urupfu rwa Kizito Mihigo agahitamo kubivugira kuri mikoro cyangwa se kuri ikinyamakuru cya François Soudan, ndetse mumenyereye ko mbere gato y'itariki ya 4 Nyakanga umunsi wa FPR Inkotanyi buri gihe Jeune Afrique igomba kuba yasohoye inkuru Kagame ari kuri page ya mbere. Ni coincidence? Ibyo nibyo turubuze kuvuga muri kiganiro mu kanya gato cyane. Mu yandi makuru twamenye uretse n'ibyo twumvise muri iriya Jeune Afrique nuko Kagame ashaka gufunga Madame Ingabire Victoire. Yewe akaba yabivuze muri icyo kinyamakuru aho yavugaga ati ibizamubaho aramaze cyangwa se biramaze, ndetse ibyo ubutabera buzategeka. Muri ayo magambo ibyo ubutabera buzategeka ibyo ntacyo bizambwira cyangwa se ntacyo bizantwara. Muri yandi magambo ni mu gihe twabonye amakuru kandi yuko mwari Shima Diane Rwigara nawe amakuru afite igihamya, amakuru yizewe nuko hari umugambi wamenyekanyeho Kagame nawe cyangwa se FPR muri rusange bafite umugambi wo kumuha amazi cyangwa se kuburozi ndetse n'izindi nzira zishoboka. Muri iki gihe akaba ari umugambi rero twashoboye gutahura kandi wavuzwe n'abantu babizi. Ibyo rero bikaba ari ibintu bamaranye iminsi mu minsi ishize bariho bapanga bibaza uburyo aba banyapolitike bose ngo bateje impungenge Kagame niba hari ikintu yakora mbere gatoya yuko CHOGM iza mu Rwanda mu mwaka wa 2021, kuko abongereza basa naho bavuze ko bazongera kugira, kuko iyo ubu ngubu itabaye bazagira CHOGM muri 2021. Ibyo rero nabyo turaza kubigarukaho mu kanya. Ibi rero ni mu byo turugaruke mu isesengura mu gice cyacu cya mbere cyangwa se muri aribwo niyo nkuru turi buherereho izo nkuru turi buhereho by'abanyapolitike n'ibyasohotse muri CHOGM. Ubwongereza hagati aho bwimye Rwanda Air uburenganzira bwo kujya ku kibuga cya Heathrow Airport. Ni ikibuga cya Heathrow, ni ikibuga mpuzamahanga kiri bize cyane mu Bwongereza na ku Rwanda rero bwarisumbukuruje baravuga bati muzaduhe iyo landing right cyangwa se uburenganzira bwo kugwa kuri icyo kibuga. Barabubima, ariko bivugirwa muri parlement ko impamvu ari uko hari umwanya space iri limited cyangwa se abahagwa bari limited. Nyuma nibwo bavugaga ibyo bya CHOGM cyangwa se iriya nama ya Commonwealth. Ibyo rero bakaba bazakomeza kubisaba, ariko noneho ikibazo si uko babona uburenganzira bwo kuri Heathrow. Ikibazo ni ukumenya impamvu niba binakwiriye
mu gihe indege yacu ya Rwandair iri bankrupt, irimo kugenda iba bankrupt. Abantu benshi bashobora kuvuga ati navuze indege yacu, ubundi izi ngizi nizo tuzasigara twishyura. Kagame we yarigendeye atakiri no ku butegetsi. Mu bindi tuza kureba bishekeje cyane ni ahantu Kagame yabwiye abakadre bo muri NEC yaguye, komite nyobozi ya FPR yaguye, ati ntacyo byantwara kimwe cya kabiri cyanyu kiri muri gereza, cyangwa mbashyize muri gereza, nta nubwo ngo kiri muri gereza, ntacyo byantwara kubafunga cyangwa gufunga kimwe cya kabiri cyanyu. Hari n'andi makuru kandi tuzabatohoreza y'amakuru y'ingabo nyinshi zagaragaye mu kibaya cya Uvira, nyinshi zatanzwe n'amasource atandukanye agera kuri atandatu, bavuga ko bababonye, bamwe bakavuga ko barimo berekera mu bice bya za Haut Plateau, abandi bati ni mu gice cya Uvira. Ntabwo tuzi niba ari abashobora kuba bakurikiye ibi bitero bimaze iminsi bibera muri Nyungwe, cyangwa se niba ari abantu bagiye kuzashaka uburyo basomborotsa igihugu cy'u Burundi. Ndagira gusa ngo n'abagenzi bacu b'u Burundi babimenye, ndizera ko babizi, ntabwo nabimenye ndahangaha muri Amerika bo batarabimenya, ariko ingabo nyinshi zagaragaye muri Uvira kandi bavuga ko zivuga ikinyarwanda, ndetse bakanavuga ko abakongomani batazikumira. Ibyo kandi mu gihe no kuri Jeune Afrique Kagame yavuze ko umubano we na Tshisekedi ari nta makemwa, kandi abakongomani bakomeje kurakazwa n'ubwo bufatanye bushingiye kuri ako gasomborotso cyangwa se kuvogera igihugu cyabo. Ayo makuru nzayagarukaho mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi, kuko ayo makuru twamenye mbere gato yuko nza muri studio, nkaba ntashoboye kugira ngo dufate analyse zose, ariko nibura mumenye ibirimo bibera hariya muri Uvira. Izo ngabo zambutse ni nyinshi, ntabwo ari 10, ntabwo ari 20, si 100 gusa, bavugaga ko ari umubare munini. Iyo nkuru ntabwo ndi buyigarukeho mu kanya, ariko nzayigarukaho ubutaha. Izindi nkuru tuzagarukaho ni iby'ubwami mu Rwanda. Twagiye tuvuga ko bishobora kuba yenda ari inzozi, ari abantu bavuga ibyo bifuza, ariko bikomeje kugaragara yuko iyi nkuru ifite ishingiro, ndetse bamwe bakavuga ko Leta Kagame akomeje gushyira ku bantu b'abakadire ba RPF bamaze igihe kinini cyane, rishingiye kuri ubu bwami cyangwa se imyiteguro y'ibintu ashaka kuzinsitiwa cyangwa se kuzashyiraho mu minsi iri imbere, ariko bitamugoye. Mwabonye ko Parlement irimo ivuga ko ishaka guha Kagame ububasha burenze ubwo yari afite. Bamwe baribaje bati se yari afite ububasha, ubundi bubasha yari yarasigiriye Parlement n'ubuhe bagiye kumusubiza? Ibyo rero bikaba bishobora kuba bijyanye koko naho azanayitegeka, kugira ngo bahindure bati nta mpamvu mwese, niba kimwe cya kabiri cyanyu muri ibigoryi ushobora kubashyira muri gereza, muri good for nothing, nta kintu na kimwe mumaze, ese ubundi ninde wansimbura? Abo ni abakadire ba NEC bamaze imyaka n'imyaniko. Ibyo rero tukaba dufite amahirwe yo kuzaba turi kumwe na Dr. Charles Kambanda. Ibintu bijyanye n'amategeko na procedure muri Parlement tuzabigarukaho, tubiganire, turebe ikihishe inyuma y'ibi bintu. Hari andi makuru nayo ndimo kubatohoreza, amakuru akomeje kugaragaza irindimuka cyangwa se ya nkoni y'umwana ishira dondidondi. Ni amakuru y'umukuru urinda ingabo, mukuru w'ingabo zirinda Kagame, uwo ni General Brigade Wirirwa Gasana, bavuga ko ari mu mazi abira. Ubu hari amakuru avuga yuko hari ibintu yaba Jeannette yaramukoresheje, ariko Kagame atabizi. Ubu rero akaba amaze igihe kinini atavugana na Kagame kuri telefone, ariko yenda hari kubera umubano bamaranye bikaba bishobora kuzakemuka. Ariko kuri uyu mwanya, kuri uyu munota tuvuga, ibintu bikaba bitameze neza ku mubano wabo. Ayo makuru nzayagarukaho ubutaha, ariko uko bihagaze uyu munsi nuko bimeze. Mpambara Ines nawe kugeza uyu munsi murabona ko atakiboneka. Bakoze urwitwazo ngo amugeze Ministre w'itangazamakuru na Congo, chef wa information wo muri cabinet, ariko n'uyu munsi ntarigera akora ikintu na kimwe yandika, ahubwo ibyo yakanditse byandikwa na Ngirente, izina ryo muntu koko mbigenze nte, akaba ari we wandika ngo mu izina rya Perezida wa Repubulika
ari inama z'abaminisitiri ari ibindi byose ntabwo communication zikorwa na Ines Mpambara. Abantu benshi bakanavuga ko ubu nawe atamerewe neza. Ayo makuru turacyakurikirana nayo, niba nabashobora kujya mu nkiko ibyo nabyo tuzabibatohoreza. Reka nongere mbahe ikaze muri iki kiganiro nk'uko musanzwe mumenyereye. Reka tubanze ducisheho aka karirimbo ka gufi ka Benjamin Rutabana kurunana, maze tugaruke muri studio tujye mu isesengura mu kanya. Kamara ninde wakwirengagiza abo bangana, ninde ubona amahari hari inzira nyayo. Mu muco karande tubegere hamwe, abashaka intambara barindira ubusa. Twandika amateka azira ubuhemu, tureka amateko tweme kuba umwe. Bakunzi baradiseme nongeye kubaha ikaze muri ikiganiro cyacu cyo kuwa kabiri. Ndagira ngo mbere yuko ndetse ntangira kujya muri gahunda y'ikiganiro cy'umunsi ko nabibabwiye, ndimo ndateganya kuzakora ikiganiro gishobora kuba kuri gahunda ihoraho. Uyu munsi ndimo kwibaza ushobora kuba hagati y'uyu munsi wo kuwa kabiri ndetse no kuwa mbere. Ubwo rero ibizakurikira muzakomeze mukurikire gahunda zacu muzabimenyeshwa, ariko hari ikiganiro gishya gishobora kuza n'izina rishya cyangwa se izina musanzwe mumenyereye ariko rishobora kuba rishya kuri radiyo Iteme. Ndibaza rero ko ari ikiganiro ushobora kuzakomezana natangiye kuva kera,
abantu benshi bakomeje kunyandikira bambwira bati icyo kiganiro ese wazongera ukakibyutsa, birashoboka ariko reka turebe iminsi izaba inogeye noneho dukore uwo munsi w'icyo kiganiro kizaba permana cyangwa se kizahoraho, nk'uko n'ikiganiro cy'uyu munsi mukimenyereye buri wa kane w'icyumweru. Reka rero ngarukiye ku ngingo twaganiriyeho ni ibijyanye na Jeune Afrique, reka bari byo mperaho. Kagame yasohoye interview yo bise ngo niba ari interview nyamukuru kuri Jeune Afrique, ikaba kuri benshi murabizi ko nta gitangaza kirimo. Mbere ya tariki enye Nyakanga kuba Kagame asohoka kuri Jeune Afrique n'ibisanzwe. Ikindi kidasanzwe nako ikindi gisanzwe cyangwa se kitari gishya muri uko gusohoka kw'iyo nkuru nuko nk'uko nagiye mbibabwira haba no kuri radio n'ahandi nagiye mbigarukaho kenshi haba kuri za social media zitandukanye na za Facebook, nuko Jeune Afrique Kagame ashyiramo amafaranga, asa naho afitemo imigabane, ariko buri mwaka ashyiramo amafaranga. Hari inkuru nigeze mbatekereza ubwo nakoraga i Kigali muri leta, ubwo bigeze guhamagara umwe mu baministre b'u Rwanda, uwo ministre yari ministre w'ubutabera icyo gihe, Ndahiro Emmanuel, yakoraga muri presidence ari umujyanama wa Kagame mu by'umutekano. Hari imbere gatoya yuko aza kuzayobora urwego rwa NSS, icyo gihe rwitwaga NSS. Noneho bamutegeka gutegeka kuko ariyo ministeri yari ifite budget ivona amafaranga y'Union Européenne, bamutegeka ko yishyura ibihumbi 20 cyangwa miliyoni 20 z'amanyarwanda cyangwa 20 by'amadolari, kimwe muri ibyo byose birajya kungana uwo mubare wa 20 ndawuzi. Noneho bakayishyura Jeune Afrique, abaje babo baje i Kigali bagomba kubishyura kugira ngo interview ya Kagame izasohoke. Uwo ministre rero ntiyaje gusobanukirwa nuko bigenda, yumva ko wenyine agomba guhagarara ku buziranenge bwe, niba ari byo nakwita integrite ya service yarayoboye. Avuga ko nyine ibyo bamutumye, aravuga ati sinshobora kwishyura amafaranga n'aya budget, tuba twarasabye budget zifite akazi zishinzwe muri Justice Department, ariko ntabwo twajya kuyakoresha kwishyura abantu tutazi. Baragenda bahurira ahantu bahuriye ni kuri hotel nta nubwo ari n'ahandi, ibintu biri informel cyane. Nyuma yaho rero nibwo yaje kumenya igitsure, amenya yuko ibyo bintu atari ibya Ndahiro, atari amanyanga korwa na Ndahiro cyangwa se hariya bavuga ngo rubanda, atari rubanda rwica, atari rubanda rurimo kwica, ahubwo aza kumenya ko ari umwami urimo kwica. Si wa mugani harya siko bavuga ngo umwami ntiyica hica rubanda. Icyo gihe nabo baje gusobanukirwa ko ari umwami urimo kwica. Icyo gihe rero amafaranga baza kuyatanga. Hari ikintu kindi nibaza ko iyo nkuru ku bantu basomye igitabo cya Patrick Habamenshi Umukonde, niba ko mbivuze neza, Umukonde Patrick Habamenshi yanditse nawe avuga uburyo agikora muri Minagri haje abantu bakamubwira ko agomba gutanga amafaranga yo gufandinga New Times. Icyo bintu byanditse mu gitabo cye cya Habamenshi Patrick, muzabisome. Arayoberwa ibyari byo, ayoberwa icyo impamvu abantu bashobora kumusaba guha amafaranga New Times, ntamenye nyine ko ari ibintu biba byavuye ibukuru. Nyuma yaho kandi Ndahiro nawe ibyo ngibyo yarabifite mu maboko, ubwo nawe ingaruka zabyo arazizi, nicyo byamukozeho, byo byamugendekeye nako arabizi. Ibintu biba byakozwe na leta, ariko nyine bakabikora bashaka kwerekana ko ari Kagame atabizi, ariko bikora mu izina rye, bakamushyira izo za intimidation. Igitabo cya Patrick sinibuka neza, ariko nabyo byarimo ibintu by'uko bagiye mu biro bye bakajya babitera hejuru ahari bashaka kwerekana ko yahombye, cyangwa mugirekeho dossier. Ntabwo mbyibuka, nayisomye mu gihe ni nko muri za 2007 n'8 ahari icyo gitabo cyangwa n'9, ariko ni muri iyo context nk'ibyo bibera rero muri Jeune Afrique. Reka ngarukire kuri Jeune Afrique. Jeune Afrique kubona Kagame yaje ahangaha ntugire ngo ni ukubera ko bavuze ati interview nyamukuru, ni ukubera ko ari umuperezida wo muri Afurika ushobora kugenda hariya, yewe n'uriya wa Malawi urimo wiyamamaza ntashobora kubona interview nk'iriya, kandi arimo
agiye gukora amateka hariya opposition ishobora gutsinda amatora muri kiriya gihugu. Ariko tumva niba ntibeshya ari mari abatari mari, ariko uriya uri mu mwaka wa 20 na kangahe akaba ruza kuri frontline, kuri front page nako y'ikinyamakuru, abantu bagatekereza ko ari ubuhangange bwa Kagame kubera ko indashyikirwa. Ntabwo ari byo, n'amafaranga aba yatanze. Ibyo byose nyine muri tumaze kubimenyera. Ariko noneho tekerezaho Kagame ariho hantu yaje kwisanzura akaza kuvuga iby'urupfu rwa Kizito Mihigo. Murabizi ko abanyamakuru babibajije, hari umunyakuru w'umudamu umukobwa cyangwa se igitsina gore bamubajije muri press conference imwe yakoze mu minsi yashize. Hari umunyamakuru avuga ko ahagarariye Le Monde je pense cyangwa se Libre, yarahagarariye ibinyamakuru nka 2. Abajije ikibazo Kagame areba mu kirere byanga kuvuga, ndetse nahoze mvugana n'umwe mu bakurikiranira hafi politiki yo mu Rwanda, aravuga ati naramubonye tekereza ko noneho ashobora kuba ikibazo cya Kizito Mihigo kimuhangayikishije, yenda yabuze icyo kivugaho kubera ko kimuremereye, kubera ko kimurya, ari umusaraba yikoreye buri munsi. Yes, arawikoreye, yes, kiramurya, ariko ntabwo ariyo mpamvu ashaka hashobora kuvuga ibintu yenda rimwe na rimwe banamuteguje n'ibyo bamubwira, banamuhaye heads up y'ibyo bari buze kuvuga, nk'uko byagenze kuri Jeune Afrique. Byose baba biziranyeho, babanje gukubitana udushyi, n'ubwo ibingibi byabaye kuri Zoom, ariko nabyo babanje kuganira mbere yenda isaha yose mbere yuko na interview itangira, genda bamuhaye n'ibyanditse. Ariko noneho baba bashaka kumwerekana nk'igitangaza, yewe arabizi neza ko aramutse atishyuye, bavuga ko buri ku mwaka agomba kwishyura ko kugira ngo abahe noneho interview nk'iriya agomba we kubishyura. Atabishyuye amafaranga rero urabizi ikintu bakora abanyamakuru, batangira gucukumbura za nkuru mbi, hariya rupfu rwa Kizito Mihigo bagatangira kurumwegekaho, bakabivuga byose yuko nta autopsy zakozwe, bakavuga uburyo byari birimo donc nta transparency yari ihari. Ibyo ntabishaka, niyo mpamvu maintain iriya relationship na zira za Jeune Afrique. Niko byagenze rero, niyo mpamvu yagiye kwisanzura kwa Kizito, yishyuye amafaranga kugira ngo agende akomeze koko yigaragure hejuru y'urupfu rwa Kizito Mihigo. Ariko ikintu cyavuye muri iyo interview nuko yavuze ko Kizito yazize kuba atararekonesheje, ataramenye icyo namukoreye, kuba naramufashije nkamujyana mu Bubiligi, mu Bufaransa, kumwigisha namuhujwe n'umuntu. Ibyo byari bikeneye, bavuga ko urwo rupfu rudasobanutse. Hari n'abavuga ko ashobora kuba yarishwe n'inzego z'umutekano. Ati hanyuma turamufasha ajya kwigaragaruka, ati we yarizize. Mu yandi magambo ati yarizize, cyangwa ngo yazize umwanda we, ati n'umwanda we. Mu magambo y'Igifaransa yavuze niba ari gashi, ati ni gashize, ati yazize gashize. Ni nko mu Cyongereza ugerekereje ndavuga ni mess, muri mess, ati iyo myanda ye niyo yazize. Donc uribaza ko icyo kintu Kagame ashobora kukivuga yisanzuye hariya muri Jeune Afrique. Ntabwo ari Kizito gusa, kuri iyi nkuru ushobora kuzayigarukaho n'ikindi gihe, kubera uburyo koze ibintu bimeze nka revelation, nko guhishura feelings ze ku rupfu rwa Kizito. Naramubabariye, yarangije agiye guteba amufata atoroka agera hanaha, yazize ibintu bye, yazize iyo myanda ye seriously. Ibyo nibyo Kagame yavuze, yenda yaba ari traduction yanjye idasanzwe mu Gifaransa, ariko ni ijambo gashi yakoresheje. Murirebe namwe mwifukoremo iyo interpretation cyangwa se translation yanyu, ariko nuko nguko nicyo bisobanuye. Muri ibyo rero bamubaje n'ibya Ingabire Victoire, nawe avuga ko icyo ubutabera buzategeka ntacyo bimbwiye. Deja yabivuze byose, ntacyo bimbwiye icyo ubutabera buzategeka. Ati naramubabariye, yakorana n'izi nzego n'abantu b'amateroriste n'ibindi, warangiza umaze kumushinja ibyaha bimeze nk'ibyo ngibyo, ati icyo ubutabera buzategeka ntacyo bimbwiye. Ibi ni ibintu Kagame arimo gutegura mbere ya CHOGM kugira ngo iyi nkubiri banze ivugwe irangire, abone igihe cyo kugira ngo azure
imaje ye amaze gukora aya mahano, kuko arabizi ko mbere y'uko CHOGM izaba hazaba hashyushye, ibinyamakuru byose bizaba bireba mu Rwanda, bazaba bamwandika, yenda icyo gihe inkuru nyamukuru izaba atari covid, bazaba bareba imyitwarire ya Kagame ku bijyanye n'ibyo buryo yo pressa media, abapolitisiye, ukuntu agenda yigwizaho ubutegetsi, ibyo byose bazi ko ari byo bazaba ariho bamucukumbura bamubasa. Benda bongera bamushyiraho presiyo yo kuvuga ati fungura n'izindi mfungwa za politiki. None hari asanga uburyo bwo kubica arizo nzira z'ubusamo, ko batazamubwira ati z'ubusamo, kuko batazamubwira ati zura abanyapolitiki, akumva yenda yaburana n'intumbi zabo. Ni muri urwo rwego amakuru twabonye kandi tumaze iminsi twakira, twabaga tutaraverifia ariko dusanga afite ahaturuka, nuko na Diane Rwigara benshi bavuga bati amaze iminsi yiyicariye nta bintu arimo kuvuga, cyakora kuri Twitter aba hagaragara kenshi, kandi mu byo avuga nabyo ntabwo ari ibintu bishimisha Kagame. Ariko amakuru dufite nuko inzego z'umutekano ziriho zipanga, zitegura uburyo zakoresha inzira zose harimo n'amarozi kugira ngo bazamwice bitabanje gusakuza muri leta. Icyo bivuze rero ababipanga nibo bazi byari byo, ariko nabo nukubaha nukubawuninga. Ariko Kagame kandi mu by'ukuri bamwe benshi bashobora kuvuga bati ibi bintu se yabikora, Kagame yabikora, yabuzwa n'iki? Ejo bundi ubwe yarivugiye ati 1/2 cyanyu, ndaza kubigarukaho mu kanya, ntacyo bimbwiye kubashyira muri gereza. 1/2 cy'abamambure ba NEC, komite nyobozi yaguye, bavuze ko iyo nama rimwe abantu bajya kuri 250 hapfa. Ikintu cyatuma atabikora nibiye, ariko murashobora kuvuga ngo yabikora. Umuntu ushobora kwica Kizito nakunze kuvuga ko ari harmless mu buryo bw'uko ni umuntu utari ufite icyo amutwaye na gito, utari ufite icyo atwaye ubutegetsi bwe na gito. Ikintu atakora ni ikihe? Umuntu ufata Barafinda akamuvana kuri YouTube ngo biramusakuriza, biramwanuya, bimutera discomfort ibyo avuga, akamujyana ngo ni ukumuhisha ngo amagambo ye ntabwo akwiriye kumvwa n'abantu. Barafinda indimi avuga n'ikinyarwanda gusa, ni ukuvuga ngo ntashaka abantu bamuvuga, ari too sensitive ku buryo adashaka umuntu umuvuga. Barafinda amuvuga bitagera muri bitari mu Cyongereza, bitari mu Gifaransa, bitari no mu Giswahili, abwira audience y'Abanyarwanda nabo bafite YouTube gusa. Kagame ati navuga avuyeho. Ibi rero Kagame Jeune Afrique akoresha muri communication ye mu isi, muri monde francophone, ajya kuvuga ibigwi bye, arabizi neza. Banyarwandakazi, iyi nkuru nyivaho mbabwire ko Kagame arabizi ko mu kwezi kwa 7, kwezi kwa 8, kwa 9, kwa 10 hazaba, nubwo covid ari ikibazo gikomeye cyane, hazaba hari inkuru nyamukuru arizo za covid, ariza US elections cyangwa se amatora hangaha muri Amerika. Ibyo nibyo nibyo bihangayikishije isi, ntabwo ari u Rwanda n'ibyo u Rwanda rurimo gukora. Ibi byose arashaka kubyihishamo, iyo mibare arimo arayibara. Aya ni amezi mabi cyane ku bantu bamwe Kagame atifuriza amahoro. Nibwo arimo arareba nyine ko amahanga azaba ari muri ibyo, ahugiye muri ibyo, kandi biba bigoye cyane nyine ko muri icyo gihe cy'amatora ari umuperezida usohoka n'undi winjira, haba harimo za distractions nyinshi ku gihugu nka Amerika n'ahandi. Ndetse bisaba kugira ngo habe harimo stabilité mu buyobozi, kugira ngo Kagame abe nawe yumva ko azaba ashobora gutinya administration zihari. Yego so kuvuga ngo inaha ntidutegekwa n'umuperezida utegura na system, ariko policies ziba zihinduka.
yenda bavuga bati hazasubiraho mu Republican cyangwa se hazahindura mu Democrate. Ibyo byose ni ibintu bihindura policies muri Afurika. Ibyo na byose abicunze amaso, abicungira anako abihanze amaso. Bakunzi ba radiyo iteme rero, izi ni inkuru tuzakomeza kugarukaho no mu gihe kiri imbere. Reka rero turebe kuri iriya nama ya FPR ya komite yaguye. Ntabwo nyitindaho, mwarabyiyumviye. Umuntu ukubwira ngo mwebwe kimwe cya kabiri ntacyo bintwaye kubashyira muri gereza, yarashingiye ku ki? Ngo baramubeshya. Reka mvugira ahangaha Gatete, aho Kagame yavuze kompanyi mbi, kompanyi itariyo. Ibyo bintu numvise no mu Rwanda batarabikosora, ntabwo nzi impamvu batabikosoye. Iriya kompanyi Kagame yavuze akomeza gushyushya Gatete amubaza ngo uzi ngo kompanyi ngo yitwa out of the Gatete ati ntayo nzi nyakubahwa. Kompanyi yitwa out of box ntayo uzi, ati nyakubahwa ntayo nzi. Kabiri gatatu kane ati Dani ngwino hagarare ngaha imbere, ati musobanurire out of the box urayizi? Aramubwira ati nibi ati nyakubahwa noneho ndayibutse. Iyo kompanyi nako ntabwo yitwa, cyangwa se company ntabwo yitwa out of the box, yitwa outside of the box. Noneho na tarifa yanditse out of the box, mwarabibonye ko tarifa bahise bayisiba. Ariko nanjye naje gukora ubushakashatsi bwanjye kugira ngo menye ibyo ari byo byari biturutse kuri argument nari mfite bwumvikane buke nari mfitanye n'umuntu tuvuga ko Gatete icyo azira ari icyo. No, arambwira ati ntabwo ari ibyo, outside the box ni yindi yari ikora ibindi. Naho tujya gushaka iyo kompanyi itari n'ibikora infrastructure, ko yavugaga ko amuziza ko yubatse ngo naza mihanda igiwe ko, kandi Kagame we ngo agenda ngo muhanda ngo ushaje. Yes, ushobora kuba ushaje kuko uriya muhanda wagiyeho muri za 2003 hariya kwa Kagame muri Muhazi bawubaka, abanza ari 2003 cyangwa 2002 nkaho ngaho, cyangwa se 2001, ariko ushobora kuba wararangije kubakwa waruzuye muri 2003. Ikinyoma cyari hariya rero muri tarifa nuko bavuze ngo Kagame we ngo agenda mu muhanda mubi, ngo kandi ngo wari umukuru w'igihugu, ngo ariko ngo Gatete we ngo agashakisha ukuntu ategeka abameya ngo kugira ngo bakore umuhanda ugiwe, akongeramo no kongeraho ziriya za dodan speed bumps. Ariko noneho ibyo siyo nkuru nyamukuru. Icyambere Kagame barabeshye, ntabwo ari humble nkuko babivuze ko yicisha bugufi. Uriya muhanda mfite amahirwe yo kumenya uburyo wubatswe uriya muhanda ujya ku Muhazi, nabwo ni kompanyi banza yagomba kubaka umuhanda wa Bugesera. Baravuga bati kugira ngo tuguhe ikiraka cyo kubaka umuhanda wa Bugesera ugomba no kugira ngo wemere gukora undi muhanda wa kilometero zingahe ziva hariya Rwamagana hariya hafi ya Kayonza nyine winjira hariya aho Kagame yaratuye. Iriya nayo ni ruswa. Ndibaza kompanyi yabyubatse ari kompanyi y'Abadage ya construction y'Abadage. Umuhanda bariho bafata isoko, ntabwo nibuka neza ko ari Bugesera, ari kaburimbo ya Bugesera. None ariko bayivuga ati tuzaguha isoko a condition yuko wubaka n'uriya muhanda wa Kagame, umuhanda ujya ku rugo rwa Kagame. Iki si ikintu kirenze icyo ngicyo. Ni ruswa iteye ubwoba ikozwe n'umukuru w'igihugu. Ibyo byarabaye, ariko ngo abandi bo ngo ntibashobora kubikora. Of course nta wundi ushobora kubikora mu Rwanda, ni Kagame wenyine. Ariko ntibazajye kubeshya ngo we ngo ni umuntu wicisha bugufi ngo ariko ngo akabategeka. Well, iyo bimukorerwa we sava, ariko iyo bikorwa ku bandi ntibikwiriye. Kandi koko niwe wenyine nyine, niwe king. Ntashaka ko hagira undi muntu ugira ijambo mu gihugu. Ati meya aragutegeka akakubwira kugira gutya, yangiza umutungo wa leta, wose ko wangije. Rego wibahetse nyine, bayibahetse ababwiriza uri umugongo na wa mweru turutse bukuru. Niko uriya muhanda wa Muhazi wubatswe n'amafaranga ya leta yagiye mu rugo we bwite. Nirima tugiye kujyaho yarayambuye abaturage, ariko reka tujye ku muhanda kuko ari we yavugaga. Nabo barabirebye bazi ko ariko babigenza. Ni ukugavura, niko babigenza. None ngo we ngo agenda mu muhanda ngo mubi kubera ko adashaka kwangiza ibya leta. No, ya ni kontra na biriya yubakishijemo niwe wabishakaga. Twatubuye tumeze uko kuntu bagenda bajamabuye ni ibintu bya kera bakoreshaga mu nyuma y'intambara y'akangahe y'isi, ariko nibyo yashakaga.
babijyana aho ngaho iwe, none ngo bagashyira kuri tarifa ngo ntabwo yangiza amafaranga ya leta. bose bazi ko ibyo ngibyo byibagiranye. Iyo kampani se yabyubatse ubwo yo ntiyabivuga, aho none se yasanga yarapiganye, yigeze ipiganira uwo muhanda wo kubaka kwa Kagame, cyangwa yari bonus bamuhaye sanjeje. Ariko kababwira ati mwebwe kimwe cya kabiri bakishiranye intama hariya ngo ni amategeko. Cyo ni ibiki? Ngo nukubera ko ngo umwana wanjye ngo ejo ngo arava ku ishuri rya Green Hills none hatangiye kujya kwiga Nyakabanda mu bakene. None si ubwo ko muri covid ko iryo shuri ntaryo barimo, mumashyire online bijye mu mahanga, ariko mugira ijambo. Arongera abwira abaza muri yo ngo ariko ngo umwana ahangaha mbabarire nsome message umuntu yanyehereje umukunzi wa Radio Iteme y'uwitwa Rutembesa yakoze kuri reaction y'uwo mwana bavugaga, umwana ngo Kagame yavuze atari ku bundi, ati umwana ubundi w'imyaka 28 yubaka inzu 5 mu Rwanda gute? Kuba atazi aho ibingibi byaturutse ni bya bindi muzi bagiye biba Claire Kamanzi yavugaga RDB bibye bakazajya bavuga ngo imashini ntizikora yandi ya tourism bakayarya. Uwo mwana rero wari ukuriye izo technology yagiye yigavurira, kandi nyine nawe ntabwo ari ukuvuga ngo ntiyarazaho uko babigenza, aho byaturutse yarebaga abandi uko babigenza, ari abo bagatete na bakagame. Noneho ngo akaba afite amazi 5. Nyuma yaje gutoroka rero niwe wumva Businge yaragiye kuzira ajya mu Uganda, nyuma niwe baramugaruye agafungwa abanza uyu munsi akiri muri gereza. Ariko Kagame aribaza ngo ni gute ngo ni iki cyatuma ngo nako ngo bishoboka gute ko umwana wa Vince ngo y'imyaka 25 ngo agira 28 agira inze 5. Witwa Rutembesa yatwitinze avuga ati Kagame ejo bundi yavuga ko atumva ukuntu umwana w'imyaka 28 afite inze 5, avuga wa wundi wibye ibyo muri RDB. Ariko nawe ngo aribaza ati ko se wa mugani ni gute umwana w'imyaka 28 utari wa president nibura ntabe Ange na Ivan Cyomoro Kagame wavuga ute ko afite inzu 5 wa mugani? Ati nanjye nagufunga. Ariko urumva ko iyi ironi yakoreshaga, impamvu yabivugaga nuko mubizi ko twagiye tubivuga kenshi yuko Cyomoro afite amazu mborere ati ni message zarimo ziza, aravuga ko n'amakuru turi buze kubagezaho yenda tanga turaza kuyasuzuma mbere yuko tuva muri studio. Avuga ko bavuga ko Cyomoro afite inzu muri za California amazu 2, New York afite indi nzu, hari n'izindi ashobora kuba afite ahangaha Boston zanditse kuri abo bana. Ariko agahagarara imbere akavuga ati ko umuntu ni gute ni gute umuntu ashobora kugira amazi 5? Kuki abivuga yagiye aceceka ko tubizi ko nawe yibye ibirenze? Nta kintu cyantangaje ibyo kuvuga ngo ruswa, cyo kuvuga ngo Gatete yari amafaranga, ibyo kuvuga ngo cyose bariba turabizi. Ariko kugira ngo uvuge ngo mwebwe nta mpamvu yatuma ntabafunga, ndetse kimwe cya kabiri cyanyu banyarwandakazi, reba kimwe cya kabiri cy'abantu baneke, izo ni inzego z'ubuyobozi, abo nibo bantu bafasha ubuzima bwa FPR mu maboko n'igihugu muri rusange. Ukavuga uti mwese kimwe cya kabiri nabashyira muri gereza, ntabyo gutekereza ngo nshingiye ku byaha mukora, ahubwo ukareba gusa umubare ukavuga uti nubwo yaba kimwe cya kabiri nkamwe ngiye kubashyira muri gereza ntacyo bintwaye. Of course yabikora kandi ntacyo mutwaye, kubera ko iyo intimidation niyo yifuza. Murebe rero nama nakunze kubitekereza kenshi cyane, reka mbitindeho, ntabwo mbitinde ariko ndavuga mbitsindagire. Niba Kagame banyarwandakazi, niba Kagame ajya muri leadership cya kintu cyabo bajyamo
ngo ni cya retreat, leadership retreat, akajya ni kenshi akigarukamo buri munsi akavuga ibyo agiye kubakorera, ibyo azabakorera. Yewe ejo bundi arihanukirira aravuga ati burya muguma mwibaza uko Sendashonga yapfuye, buriya njye wabikoze, kandi impamvu yari iyi n'iyi hashize icyo gihe kingana gutyo. Akajya hariya muri breakfast prayers meeting akabwira hariya kuri Serena, akabwira abantu ati njyewe numva mugenda muhakana ngo ntabwo ngo ari mwebwe ngo mwishe Karegeya. Ati wayi, kubera iki? Bibatera isoni, kimwaro banyarwanda, abanyarwandakazi. Akajya hariya, akajya muri kiriya kinama cyabo cya FPR, akababwira ati kimwe cya kabiri cyanyu n'abafunga, mufate izo statement. Avugiye kuri mikro, sina mikro gusa, kuri video kamera, kuri kamera akavuga amagambo nk'ayo. Mbabarira umbwire muri uyu munota utekereze igihe Kagame yicaranye na Dani Munyuza na Kabarebe na Nyamvumba nande name ushaka wese, mbabarira umbwire igihe yicaranye nabo mu nama mu cyumba cye cy'inama, izo kamera zidahari, ari amanama ya saa 5 z'ijoro, bavuga ibingana iyo migambi bacuramo muri zingana gute. Icyo tutabonye ni iki? Teye ubwoba. Ariko nabyo mvuga n'aha hanze bamwe bakadutera amabuye, bitangira kare. Ntabwo tugomba kwemera ko umuntu w'umuyobozi yigira imana, yigira igihanganye nk'abantu bose bari kuri chain. Hari abagabo nzi babyanze barabizira, ariko bapfuye ari abagabo, n'uyu munsi bazaguma ari intwari mu maso y'abanyarwanda bose. Sinjya kure, ndahera kuri Colonel Patrick Karegeya. Cyarabyanze, byangira mu Rwanda, arafungwa, acishwa bugufi, ajya zaje arajya Kanombe avamo, ariko avuga ati ndahagarara kubyemera, ndaguma kubyo nemera. Ntabwo ari kubera gusa tuvuga ko yari intwari. Nicyo kintu gikenewe. None se bari abantu bariho, iyo Gatete ubu ngubu ntavuga ati mbimenya ko ari uko bizangendekera, mba naravuye ahangaha hakiri kare. Ubu iyo Ministre wa Justice, ese murabizi ko Ministre wa Justice ari we ukuriye serivisi zose zikora investigation mu gihugu, ari we muntu warashyiriweho, Kagame barishyiriyeho kugira ngo akurire izo serivisi za investigation n'ubutabera. Iyo Kagame avuze ati ndategetse ngo bagukoreho investigation, really tibibaho, nta hantu biba. Niba uri dissatisfied n'ibyo Businge akora, icyo gisigaye kindi nuko wowe umubwira uti ndaguhaze, vaho, reka kumwimiriya. Niwe wamushyizeho, ntabwo ari umudepite watowe, nubwo yaba ari umudepite watowe mu Rwanda, ibyo ntibibaho. Ubwire ko utakimushaka, ntuze kuza kuvuga ngo bakwe investigating Businge. Uri n'umukuru wa Justice, niwe utanga amabwiriza muri za nshinjacyaha bati mukore investigation izi n'izi. Niwe ureba iyo administration ya Justice, niwe wakwita muri Amerika bita ni General Bill Barr. Ni gute umukuru w'igihugu yagaruka akabwira ati noneho ndashaka gukora investigation, buhita umuvana, uramubwira ati resigninga, ntabwo nkigushaka. Bya bintu birakocamye, ntabwo bibaho. Ikibabaje gusa ntabwo ari uko tutabibonye cyangwa Kagame atashobora kubikora, ikibabaje ni uko bicara hariya nka ships, nk'intama, nizo zitabira, nizo zitavuga. No way. Ibyo bintu bikwiriye gucika. Ntabwo mvuga ko hari ikindi yende mwabikoraho, simvuga ngo ariko niba mudashobora kuvuga mwarisayininze ko ni biki, twite ntabwo tubishoboye. Nyakubahwa nshobora kuba ntagishoboye gutunganya imirimo washinze, of course bazakuzirika, ariko nibura tuzamenya ko wari umugabo, waravuze, harusoni. Iyo nkuru nayivuga bukira bugacya. Ibyo nibyo abakadre ba FPR ubu nuko bameze, abo bose bumva
ba Murigande, abo ba Karemera, bose niyo mpamvu bavuze bati nyakubahwa nta wundi ushoboye muri twebwe twese buriya kurya babonaga twari tuguherekeje, ibiseke bakabyikorerana n'abandi bose, abo bose ngo baragiye bavuga ngo inkotanyi tutakombowa inshi takomboya nini, kandi ubona ko nyine ndabo babizi ibyo bakora barabizi, ariko ngo nibangura inzira rero none se ubu ngubu iyo nzira bayigura kumbona ntawe ikugejeje, amaherezo ni ayahe? abo bakadere bakazageraho ingaruka zabyo nyine zikaba ari ukurangira muri ubwo bubi, bagapfa bavuga bati iyo menya birarutwa no gupfa nyine ufite igabo, burya ntako bisa. Sinzi niba n'ubwo butegetsi ari ubutegetsi. Reka ngaruke kuri iriya audio, ni ngufi cyane ntabwo nta nubwo nayishyize muri studio, ariko ndagerageza kuyibumvisha, aho abadepite muri Bwongereza bavugaga ko bashaka ko hari uwasabiraga Kagame ko indege ya Rwanda yazajya igwa ku kibuga kinini principal cya Heathrow, ariko bamubwira ko icyo kibuga bitashoboka, ariko ko turi muri gahunda ya CHOGM. Impamvu mbivuga nuko twese nk'abanyarwanda, ari abakora za petition, ari abakora ubuvugizi bwoko bwose, ari abegera ba MPs, iki nicyo gihe kugira ngo nibura abo bantu bagiye kuzatorera iyo CHOGM batangiye gukora discussion, hazabe hari ibintu kuri table ku meza bivuga bati hari abantu batwandikiye bavuga ko ibintu ibi n'ibi bikwiriye guhinduka. Nanjye ndi umwe muri abo ngabo. Twese rero tugomba gutangira gutekereza iriya CHOGM, ariko ni 2021 nicyo cyifuzo cya Kagame, ariko bisaba kugira ngo buri munyarwanda wese abikoreho ikintu, agishyireho signature, agire ibyo abaza, kugira ngo niba bagiye gukora iyo discussion bavuge bati ariko ibi n'ibi ba Mushayidi, ba Tom Byabagamba Rusagara, ibi bya Ingabire, Ntaganda, Diane n'abandi, ibyo byose Kizito, ibi byose tugende tubigarukaho, bazabibaza genda ibisubizo netuzi bizari byo, ariko hanze siko bigenda, aho bazabikurikirana. Mwumva abadepite babiri, iyi ntabwo ari inkuru ntindaho. 20 was important to Rwanda. For many reasons, my lord, CHOGM 2020 was important to Rwanda, and now CHOGM 2021 will be possibly even more important. My lord, Rwanda Air has made serious efforts in recent years to cement UK-Rwanda relations by flying directly between Kigali and London Gatwick. Can I ask my noble friend the Minister if he would give support to the request by Rwanda Air for landing spots at Heathrow? My Lord, I should declare an interest. I was the aviation minister when we gave the landing rights to Rwanda Air Gatwick, and I pay tribute to my noble friend Lord Popat as trade envoy. On the issue of slots at Heathrow, that's very much for Heathrow Airport Limited, but we regard our relationship with Rwanda as a strong one. Indeed, it was only yesterday that I spoke to the Foreign Minister of Rwanda on preparations for CHOGM in 2021. Aha yavugaga ko u Rwanda rwakoze ibishoboka byose kugira ngo bunoze umubano cyangwa buse bukomeze umubano bafitanye n'Ubwongereza, ndetse banasaba yuko ko bakoze ibishoboka byose kutsura uwo mubano bakoresheje ni ubwo uti cyangwa se iyi opportunity ya Rwanda Air kuza iza vol direct iza ikagwa ku kibuga cy'indege cyahitwa Gatwick cyangwa se cyitiriwe Gatwick. Icyo kibuga cy'indege rero ariko akavuga ati none ndagusaba ko ubwo nyine bavuga ko byari très important ko CHOGM iba mu Rwanda, yari important ko ibera mu Rwanda 2020, ariko ko bizaba biri important kurutsa, ari ingenzi kuruta ndetse muri 2021, ariko avuga ko kuri ibyo byo nawe azabivuganira ndetse azabisaba ubundi yabisabaga y'indege yo kugira ngo azajyigwa Heathrow, ariko avuga ko muri ku bijyanye na CHOGM yes, ko yavuganye na Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga
mu cyumweru gishize, niba atari iminsi mike ishize, ntabwo nibuka ibyo yavuze, ariko avuga ko mu minsi mike ishize yavuganye na minisitiri w'ububanyi n'amahanga ku bijyanye n'imyiteguro ya CHOGM ya 2021, ariko ko ku bijyanye na Heathrow Airport yo ibyo batabimwemerera ko kiruzuye, ndetse ko umwanya ari imyanya mike icyari ikintu batabizeza. Iyo CHOGM rero niyo nkuru nyamukuru ihari kubona irimo itegurwa hariya. Muzi ibyo nagiye mvuga mbere kuri abanyapolitike, muzi byayibanjirije, hari abantu bamwe bafunguwe. Nibaza ko rero n'ubu ari ikintu cy'ingenzi kugira ngo ubuvugizi butangire, yenda Kagame natabanza guhitana bariya bo twavugaga, hari igihe bishoboka yuko yakumva presiyo bayimushyiraho hakiri kare, akabimenya yuko ibyo bintu ari ibintu azabazwa muri mbere yuko yenda iyo CHOGM ibaho, hari ibintu bazamubaza. Nagira ngo inkuru zacu nyinshi tumaze kuzivugaho, nari nababwiye, ariko ntabwo zirarangira. Hari inkuru ishekeje cyane umuntu yatwandikiye atubwira ko hari umukinnyi wo muri Côte d'Ivoire ukinira ekipe ya Bugesera FC, ariko yaje gusinyira Kiyovu Sports Club, Kiyovu SC cyangwa SC, ageze aho bamutiza ari muri loan muri Bugesera FC. Uwo rero akaba yatangiye kwitabaza ikinyamakuru, ni umuivoirien, ntavuga ikinyarwanda, ariko yagiye kuvugana n'ikinyamakuru cy'Umuseke atabaza ko inzara igiye kumwishyura mu Rwanda. None se banyarwanda, uriya ni umukinnyi w'umupira professionnel ahembwa ku kwezi. Ndibaza, uratekereza ya mafaranga Kagame arya yose agenda avuga ngo covid ngo nakoze ibitangaza, agakomeza asaba ngo covid, agakora ibintu bya confinement kugira bakomeze bamuha amafaranga yo kurwanya covid. Yewe uyu munsi nabo bavuze ko Huye muri gereza babonye abarwayi 70 cyangwa bangahe, hafi 100. Ariko se muri gereza bahuriye hehe nayo? Ni confinement iri mu Rwanda 70. Ubwo nama yire nyine yabonye ahandi ikigega cya covid aho gishobora aho bafite ahandi agomba gukama, yamenya ahantu bagiye kurekura amafaranga yo gufasha za gereza. Mbabarire gatoya. Akaba rero yavuze ko ngo 70 ngo hari ngo bari abantu bo muri ba covid nako muri iyo Buhuye. Narindi kuvuga ku nkuru yo mu Ivoirier ukina muri Bugesera FC. Inzara ntabwo yavuze ati salaire yanjye, ntabwo yavuze inzu rent, kubera ko urumva ko ibyo ngibyo ni secondaire. Ntabwo ari ukwishyuza ibirarane afitiyeho uburenganzira. Inzara, abanyarwanda buriya barashize, abantu bose bari ku isere barashize. Uwo ni umunyamahanga. Biteye ubwoba byanyibukije cyakora blague kera bakoraga abakinnyi bo mu Rwanda ngo bajyaga mu Birigi n'ahandi mu mahanga ngo kujya gukora za ese, ngo bagasanga bafite skills, bafite ubuhanga cyangwa se bafite potential yo kuzaba abakinnyi beza. None hariko ngo hari ukuntu babanza gukora, urabizi ko babanza gukora examen physique, ngo barangiza ngo bagasanga ibintu bimeze gutya, ariko ni blague. Hari nibaza ngo icyatumaga bagarukaga mu Rwanda, twababaza bamwe hari abo tuziranye nyine bajyaga kurya kuri za kantine ziriya za mechanized, barabizi abo mvuga, bamwe barabyumva bakabyibuka, cyangwa se ababizi barabizi ko hari kantine ya mechanized y'abasirikari abakinnyi ba APRFC iyo baga bari muri lokale niho bajyaga kurya za capati mu gitondo. Abo ngabo rero muri lokale ubwo babaga babagariye neza cyane, barya za capati n'icyayi. Ibyo babaga bakubise harya ngo ni imvubu inkoni. Noneho bakavuga ngo icyabagaruye bava mu Burayi ngo nta kindi, ngo ibindi byose barapashije, ngo ariko ngo basanze ngo bafite inzara yabahezemo, ngo umwe ngo afite ngo inzara ngo y'imyaka 5, ngo kanaka we ngo basanze afite ngo inzara ngo y'imyaka 3, ngo uriya we ngo
uriya we ngo bakurikije nyine igipimo ngo ubundi ngo asanga n'umaze imyaka 2 yarapfuye ngo yishwe n'inzara. Donc urumva ko noneho ubu byabaye realite, ntabwo ari ikiri blague. Inzara umukinnyi ukina equipe professionnelle utabona uretse no kuba ngo abone intungamubiri zikwiye, noneho n'ibyo kurya byo kugira ngo survivinge ntabihari, kandi ntafite uko ava no mu gihugu ngo ajye iwabo, kandi wabo yenda bararya. Donc iyi nkuru yanshikije cyane. Nabwiye ko nzagaruka ku nkuru ya Minembwe na hariya hari abasirikare bagaragaye benshi muri za Uvira, ntituzi neza niba barimo bajya mu Minembwe, niba bajya mu bice bindi, ariko icyo twumvise nuko abasirikare ba Kongo babaretse bagacaho ntibabakumira, nta mirwano yabayeho kandi bariganira mu Kinyarwanda. Navuze ko ndumva kurikirana inkuru ya Ines Mpambara wirirwa Gasana, hakaba kandi mu kiganiro cyacu cy'ejo bundi tuzaba turi kumwe na Dr. Charles Kambanda niba nta gihindutse. Ariko mbere y'uko nsoza mu mbabarire gatoya, ndagira ngo ndebe ubutumwa bwinjiye bujyanye n'iyi nkuru y'abasirikare, kuko twatangiye iperereza kuri iyi nkuru kandi tukaba dufite abatwandikiye mu gihe twari turi muri studio ku bijyanye n'icyo twari twabajije. Mu mbabarire rero mbanze ndebe ubutumwa mbere ko mva muri studio, noneho ngaruke dusoza. Igihe twasanga nta gihindutse turasoza, nusanga ari gihindutse mbabwire updates ni mu kanya gatoya. Katwumve Gasaro aririmba Covid mu rugo, ariko nakanya gato gusa. Kubaho ukwihangana cyane. MIC Gasaro. mbabarire nk'uko nawe mbabwiye mu kanya, nari mbere yo kuza muri studio twabonye amakuru y'ingabo nyinshi zivuga n'ikinyarwanda ziriho zizamuka, nyinshi zagaragaye muri Uvira. Uyu munsi rero bambwiye ko nako mu kanya twaverifiye mbere yuko tuza muri studio, tugize amahirwe yo kubona ubutumwa bw'ibanze kandi buzakomeza no kuza, kuko twakoze verification mbere yuko dutangira ikiganiro kugira ngo tujye tubaha amakuru duhagazeho. Amakuru dufite rero nuko muri makuru banyohereje kuri kuri audio, nuko abasirikare ari benshi ndetse atari ibintu byabaye uyu munsi, ahubwo byatangiye ejo, barimo bazamuka. Bavuga ko bajya hitwa Rurambo n'ahitwa Gitoga na Rurambo. Sinzi rero
ngo bamwe baravuga ngo ni makanika bagiye guhiga ariko bishobora kuba ari urwitwazo kuko umuntu aranavuze ati ntibishoboka ko abasirikare bangana kuriya baba bagiye guhiga makanika. Ibyo rero tuzabigarukaho by'izi ngabo, ubundi byakabaye ari byo nyito y'ikiganiro, ariko kubera ko nari ntegereje iyi verification nanze kubanza gukora inkuru ntaramenya niba ari byo. Urumva rero bibaye confirme kandi kuva ku isoko. Tuzabigarukaho rero mu kiganiro cyacu cy'ubutaha, yenda tuzaba twagize amahirwe no kumenya umugambi nyamukuru uwo ari wo. Banyarwanda, banyarwandakazi, bakunzi ba radiyo Iteme, nongeye kubashimira abo twabanye muri kiganiro cyo kuri uyu mugoroba, kandi tubararikira ibiganiro byacu ejo bundi. Rero kizakurikira kizaba ari ikiganiro cya uyu munsi na JP, kizaba ku wa 4. Nongere mbashimire rero, murara haryana aho mugiye kuryama, mugire igitondo cyiza aho bukeye. Muri kumwe nanjye Jean Paul, ijoro ryiza.